ndashaka kuvuga ngo nkurikije aho tuvukira nuko tubaho nuko turerwa n'ibidukikije twese tujya gukura tugira igihe cyo kubivamo ariko twarabinyuzemo. Ndimo ndaceceka gatoya ngo hagire umanika urutoki ambwire ngo shehu uribeshye. Nahitamo imibare irimo gutangwa n'aba bakora ubushakashatsi kuri sida. Aba bakora ubushakashatsi kuri sida, raporo ya nyuma baherutse gutanga, baherutse kwerekana yuko hagati y'abana b'abakobwa bafite imyaka 9 na 12 75% baba baryamana n'abagabo. Kandi hagati y'9 na 12 namwe mwarahanyuze cyangwa ndibeshya abasilamukazi? Noneho tekereza niba societe turimo imeze ityo, ibada zose uzakora uzikorera kuri uwo mwanda, ntabwo Mwenyezi Mungu azazemera. Ntabwo Allah azagira hate azazemera. None icyo kijya kinantera ubwoba bukomeye. Ni nayo mpamvu nakubwiye ko hari aho tugera tugakomeretsa cyane. Impamvu tuze dukomeretse, uramutse uje muri surati Nur kuri aya 3 iravuga ngo azaniyatu la yankihuha illa zani au mushrikun. Umukobwa wese wigeze gusambana nagera igihe cyo gushaka, nta wundi umugabo Imana izamuha uretse ko izamuha umugabo w'umusambanyi cyangwa ikamuha umugabo w'umurozi. Bishaka kuvuga ngo umugore wese wicaye aha uzi yuko mu bukobwa bwe yagakinishije, burya umugabo we ni kimwe muri ibyo bibiri, ni umusambanyi cyangwa ni umubangikanyamana. Turacyumvikana icyo niba twumva neza Ikinyarwanda? None Qur'ani ikomeza ivuga ngo wazani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan. N'umugabo wigeze gusambanaho kambacishe amaso cyangwa nirebere hasira, ndavuga ngo ko yabivuze ari ngewe areba, buriya mugabo ni umunyamahane. Umusore wese wigeze gukina nako kantu, nibyo naramuka agiye gushaka, Allah azamuha umugore w'umusambanyikazi cyangwa muha umugore w'umurozikazi. Niba warigeze kugakina, icyo ni gihamya 100% ko umugore wawe niba ataroga arasambana, keretse niba Imana yarabeshye. None uzi ukuntu ayirangira ivuga wa hurrima dhalika ala almu'minin, kandi icyo ni haramu kubemera. Ni haramu igiki? Ni haramu kurongora umugore wasambanyeho, ni haramu kurongorwa n'umugabo wasambanyeho. Buri muntu nabitekerezeho yihereyeho. Bimeze bite? Bimeze bite? Murumva ntacyo dusabwa se? Nkurikije amaso ndeba, nkurikije abantu bandeba, ndabona namwe mwavuga ngo utarabikora nantera ibuye. Ndabona ariko mwavuga. Noneho dore icyo naringamije kwerekana sasa, nugushaka kuvuga ngo none icyo cyaha ntiwumva ko Imana yagiharamishije gutyo, ubu kirasa nkaho cyamaze kuba, cyamaze guta umwanya. Ndetse n'abana mu rugo badusaba uruhushya ngo agiye gusura inshuti ye. Muha abana banyu impushya zo gukundana abahungu n'abakobwa. Bishaka kuvuga ngo burya kiriya kintu cyo bita copinage hagati y'inkumi n'abasore, donc no kuvuga ngo iyo umuntu agusabye urukundo aba agusabye iki? Nje uko mbyumva, iyo umusore asabye umukobwa urukundo aba musaba kumugeza hatageza abandi. Si aho ngaho? Bishaka kuvuga ngo umukobwa wese wemeye gutanga urukundo ngo agiye gukundana na kanaka, burya riba rihagije kuba ari isezerano ry'uko agiye kuba umugore we. Gusa turabimenya, ariko nuko iyo bagiye guhana itaraka tutumva eda zazo. Abakope n'abakopine bakorana ibiki? Ibyo bakorana ni ibiki? Amwemerera kuganira nawe, sibyo? Bishaka kuvuga ngo uramutse uroye imiterere y'umubiri w'umukobwa muzima utari uw'iki gihe tuvuga w'indenga kamere,
bishaka kuvuga ngo ntiyaguha amahirwe yo kumukoraho. Iyo umukozeho yumva ari nkaho umubangamiye agataruka, ariko iyo yemereye umuntu ko ari inshuti ye avuga ati ko nabimwemereye si basi ngaho nkoraho, agakoraho, ngaho basi koraho, agakoraho, akazakorakora amanuka buhoro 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 buhoro, akazarinda arangirira muri dumburi, nk'uko n'inkumi n'abasore babivuga. Igikorwa kirangiriraho bita muri dumburi. Ndashaka uze kumbwira ngo iyo sosiyete yubakiye kuki? Tubanze turebe ingaruka zizaba kuri uyu musore. Reka turebe umusore gusa. Murambabarira ntago nari nzi ko ndi buhasanga abantu bakuru. Burya naje nashize muri mood y'abasore y'urubyiruko, nanjye naje nabaye urubyiruko. Abakuru baraha bari bwihangane kuko turavuga imvugo ijyanye nabo twasabwe kuganirira. Tubanze turebe ingaruka zigiye kuva ku musore. Abasore bacu basaza batarigeze baba basore. Ubu ntureba abantu benshi bicaye aha, uba benshi ni bamuzehe kabisa. Umusokoro washizemo mu mubiri, washizemo waragiye heza. None nshobora kuguha urugero niyo batanasambana, ariko none nukuvuga ngo uko umusore n'inkumi begerana bitanga iki? Tutangiye gutya, ntangiye urugero rwa lastike. Urabona lastike uko ikweduka, uraza ukayifata ugakwedura ikongera igasubirayo, ukongera ugakwedura ukongera ugasubirayo. Harya izakweduka mwaka ikiri lastike izaba yaramaze kuba ikirere. Teyari umuntu yabaye ikirere kandi ataragira urugo. Ni nayo mpamvu yagiye gushinga urugo agaragaza intege nkeya, urukundo ruke ku mugore kuko abavangiwe mu mutwe we. Wari wabona umuntu wamwe fanta nyinshi, abaziguya Coca, Sprite, Fiesta, ari kumwe n'umugore we mu rugo ngo yarongoye, ari bakibaza ati okay ni Fiesta, aya ndumva ari nka tonic. No, uribaza ko uyu muntu psychologiquement atavangiwe mu mutwe wese? Ntabwo urwo rukundo ashobora kuruha umugore. Ni nayo mpamvu abagore babashakwa n'aba basore batabakunda. Uramukunda guteze, afite gunyinshi zitandukanye ku munwa we, arashaka kwibaza niba ari Fiesta niba ari Coca, wowe ugakeka ko ari aho ngaho kandi yagiye irundaho yanywereye Fiesta. Yagira atapana reka ngaruka igikondo niho nanywereye Coca. Si ikibazo icyo ngicyo se? Ugasanga abagabo benshi no gushaka umusore w'ubu ngubu ntabwo agukunda kabisa. Kandi ubusanzwe umuntu w'umusore arangwa no kuba akunda umugore we, akamukunda, akamutetesha, kwicara muterura, akamugaburira ibyiza byose bibaho. Ariko amaherezo kubera ko yamaze kuba karere hana shida. Ndashaka nunze mvuge no kungaruka zaba basukobwa rero. Bamaze kumukorakora tayari ubwuyu yugashizemo. Mu Giswahili babyita inyege. Bimwe byo gukora gutyo ukikanga bagukirigize byashizemo, bahungu barabinyunyuje. None uzurebe n'ikindi kigaruka, iyi miryango ishinga ubu ngubu nta kigeraho. Hari n'abana benshi b'abasore basigaye tubwira ngo gushaka umugore utamushaka ntacyo bimaze. Nje hari umwana wigeze kumbwira atari kushe mu ishuri, nakubwiye ngo ngenganira n'urubyiruko cyane, arambwira atari kushe gusambana no kwica icyaha gikomeye kurusha ibindi niki. Ndambwira nti ndumva byose bikomeye ariko ndumva kwica bikomeye. Arambwira ati okay, ngewe rero aho kugira ngo nzicane n'umugore ngewe nzajya nsambana aho kugira ngo nzashaka umugore mwice cyangwa nyice. None reka tuze turebe ingaruka zigiye kuba kuri uyu mukobwa. Nibyo nababwiye ngo abakuru bahari bari bunyihanganire kubera ko ikiganiro turimo turagiha urubyiruko kandi turashaka kubereka aho baguye. Mwenyezi Mungu nabafasha bakahava sawa. Umuntu nibabaye inshuti kandi umukobwa ashobora gukura akazagera igihe cyo gushaka amaze guhindura inshuti nk'inshuro 5. Ntibishoboka? Ngaho noneho tekereza. Mwami mbabariro haguruke. Haguruka. Now.
muzana imbere dusayidire mbuze undi muremure usumbuye umugabo. Inde uyu nawe tubabarira igihe hari sayagi na bari abagabo barareshya bari abagabo murabona banganye ibiro ibyo ari byo byose urabona ufite byinshi n'ufite bike murabona umuremure n'umugufi buriya bashyize ukuboko hejuru amaboko yabarareshya bagize gutya amaboko yabarangana burya no mu bice byabo by'ibanga rero ntibingana mwicare noneho reka tuvuge ngo umukobwa abaye inshuti n'umugabo w'igihangange nk'uyu nguyu Mwenyezi Mungu epfiye ngiye yashyizeho santimetero 60 tayari kopewe ni 60 buri kuwa gatandatu ajyayo akamusura amenyereye santimetero 60 noneho abantu baragiye barize uriya muvandimwe aragiye wa undi mugufi cyane arangije amashuri ye abonye akazi yubatse inzu agiye gushaka umugore akwibeshyeho abonye uri inzobe abonye uteye neza abonye witwa Fatuma cyangwa Aisha abonye uri uwo kwa Shehe cyangwa kwa Haji ati ndashaka kukurongora sawa ararambagije arakoye ubukwe burabaye buratashye noneho bageze mu rugo bagiye kurya ubukwe bwabo ibyago bigiye kubaho nyamukobwa yaramenyereye 60 undi afite 10 iyi retare haryo uzayikuramo gute ninde utumva ko hari ikibazo aho nta kibazo gihari ushobora kumbwira ngo nta gihari simbizi ariko ngenda shaka gukeka ko haca imvubu hataca ikirondo Nishaka kwerekana yuko aba bagore dufite cyangwa dushaka bakurira muri izi gahunda ntabwo ari abacu icyambere umugabo azakambya agahanga urakeka ko uyu mugore azamukunda interrogatoire hita itangira niko byagenze bite oya byuko umbwire genda wakigoryiwe hari n'ababashyiramo inshyi ako kanya uri umugeni bakagukubita inshyi hari naho nzi henshi bagiye babasubiza iwabo harya nyina w'uyu mukobwa arishimye ise w'uyu mukobwa bamugaruriye atarayo na rimwe arishimye njyewe ndabyibuka hano muri uyu mujyi harabona abonye babashubijeyo bakamugurira banakira amafaranga akira imodoka akira inzu ariko ntumusubizeyo tubabarire murumviza atari ingaruka se murumva atari ingaruka none rubyiruko bagenzi banjye murumva nta gikwiriye guhinduka se murumva nta gikwiriye guhinduka igikwiriye guhinduka niki nuko iriya mico y'ubucuti niki mu by'ukuri ni imico y'abatari twe ni imico y'abantu batazi Imana ni imico y'abantu batazi ingaruka z'icyo kintu ikindi nari nifuje kongera kuvugaho icyambere nshatse kubereka nuko kugira ngo urubyiruko rutunganirwa gombye ruko rufite iki ukwemera icya kabiri nuko urubyiruko ruraha twemeranya yuko rugiye kwicuza ku Mana rugahindura ibyo bintu uburaya tukabuharira abahakanyi n'abarwanya Imana n'intumwa yayo turabyemeranya ibyo uburaya tukabuharira abatari twebwe hanyuma twebwe tukiyubaha ntitugendere ku mazina ntitugendere ku biki n'ibiki ariko iki gihe ngira ngo udakora ibyo ngibyo niwe witwa injiji ariko umusore ugerageza kwiyubaha niwe witwa injiji hanyuma ukora ibyo ngibyo afatwa nk'umuntu ujijutse uzi ibintu byinshi nashaka kuvuga n'akandi kantu ka gatatu aka gatatu nuko abantu benshi dufite nuko abantu benshi ninde muntu ushobora kuba afite aya azi muri Qur'ani ngo mubaze ikibazo uzi aya ivuga ngo iki
uyu ngo yadusomeye ayivuga ngo ya ayuhaladhina amanu, ngo yemwe abemeye mbamenyeshe ibicuruzwa byiza nukwemera Imana no guharanira inzira y'Imana mukoresheje imitungo yanyu n'amagara yanyu. Ndashaka kuvuga ko iyi aya tayizi. Mperutse kuba turimo dusoma Qur'ani n'abantu, muze mbabaze ikibazo ariko muze kumfasha musubize vuba vuba. Hari aya nasomye nsoma kenshi muri Qur'ani, ivuga kenshi ntabwo ndi buvuga yiherereye. Iya mbere ivuga ngo fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Izindi kavuga ngo fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul muttaqin. Sibyo? Ngo ni mugende hose ku isi murebe iherezo ry'abigometse ku Mana. Ninde wumva icyo aya magambo avuga? Vuba vuba mugende ku isi. Ngiye nkubwiye ikiri vuba vuba. Iyi aya yategekaga abayisilamu gukora tourisme. Nibyo? Hari umuturiste w'umuyisilamu wari wabona? Hari uwo wari wabona? Hari umuntu w'umuyisilamu wari wabana ngo ubone groupe y'abantu bashyira igikapu ku mugongo bati tugiye mu Misiri, tujye gusura Misiri turebe Firawuni ukuntu byagenze? Hari abo wari wabona? Na iyi aya ngiye ndumva itegeka abayisilamu kugira gute? Kugira gute? Gukora ubukerarugendo. Ninde mu bayisilamu bari hano ujye ukora ubukerarugendo? Agakora ubukerarugendo kabisa, akagenda akamara nk'amezi 4 areba ibyo Mwenyezi Mungu yaremye. Ninde wabikoze ibyo ngibyo? Hanyuma tubaze ikibazo, nta batari abayisilamu bigeze kubona bakora ubukerarugendo? Nibyo? Uwumvise iyi Qur'ani ni wowe uyisoma ibyo utumva, cyangwa uwayumvise nuri ukora ibyo atemera? Abenshi rero dufite mu rubyiruko rwacu, abenshi dufite ni abantu bari aho ngaho, niyo basomye Qur'ani ntabwo bayumva. Iyo si imwe bivuga ko mwagombye gufata amafaranga yanyu mwebwe nk'urubyiruko, abantu 10-20, namwe mukavuga muti bwana reka tugende tujye kureba ikiriya mu karere kanaka, turebe ibi nibi, tugenda hanga tumenye ibi nibi. Ariko kandi gahari hari abantu bari aho ngaho biyita ngo barazi kandi ari injiji. Ngiye mpamya yuko abisilamu benshi Qur'ani bashobora kuba bayiririmba ariko batayizi. Hano nidusanze mu musigiti nta muntu n'umwe ukora ubukerarugendo. Mwagombye rero kuba yumvise gukora ubukerarugendo, akagenda akareba ibyatanze ingaruka nziza n'ibyatanze ingaruka mbi. Urakeka ko ugiye ku isi ntacyo byakwigisha se? Mbabwira iyindi njya nyiganira n'abashehe mpaka nabo bigashaka kubacanganyikisha, tugashaka kugira shaka. Nibasomere Imana iravuga ngo yemwe majini n'abantu nimugende ibirere byose, mugende n'amasi yose, kandi ntimuzabigeraho mudakoresheje ubwenge. Ninde wumvise amagambo avuzwa? Vuba vuba gusa uko byumvise tu. Yemwe majini, ubumva ko bahamagawe majini se? Nuvuga ngo bagomba kwiga astronomy n'ubushakashatsi mu bijyanye n'ubumenyi bw'ikirere. Icyo ntago ndacyanga. Uruhare rw'amajini muri ubumenyi bw'ikirere buri hehe? Ninde wanyereka ikintu cyakozwe n'amajini muri ubumenyi bw'ikirere? Hari icyo mureba se? Hari icyo murimo kureba? Indege dufite yakozwe n'umuntu, sibyo? Ibigendajuru byose bikorwa n'abantu. Ibintu byose bijya mu ijuru, bijya hirya hejuru, byose byakozwe n'abantu. Urakeka se ko amajini yatumvise umuhamagaro? Ako ni akantu k'abascientifique gateye ubwoba gakeya, nuza kugatekerezaho karagukuraho uri kakujyana ahandi. Igisubizo icyo kibazo narakibajije ejo bundi nibwo Imana yampaye igisubizo. Bigaragara ngo abantu babashije kugira ubumenyi bw'ikirere n'abantu bagize